Ku buryo twavuga ngo waba uvuga ngo se ngo kwa amabere. Nigeze guhura n'umukobwa, umugore, sorry, ntabwo ari umukobwa, umugore ubyibushye, afite ibiro 100, afite ibiro 120, arakuruta. Aranuka cyane. Ari yari afite isuku uwo mugore. Afite agatambaro ko guhanagura hano mu ntege. Aha mu ntege. Afite agatambaro utwo two kwihanagura mu kwaha, utwo guhanagura hano gutya mu ijosi. Tugiye dutandukanye ewe. Inshingano z'umugore mu rugo, sibyo? Ugasanga gusa uhora utanga ama excuse: narindi muri ibi, narindi muri ibi, narindi muri ibi. Umugabo akubwira ko ino ndarusha. Hello, hello, beautiful people wo kuri AMTV Show. Tubahaye ikaze na karibu, twari tubakumbuye. Live zitumereye nabi kubera ko tuza mureba live zacu. Ntimukunda iwanyu. Ntimuzi, ntimushaka kumenya amakuru ya M23. Mwabaye gute? Twirwaneho byagenze. Tuze duseka mu kanya, dukurikirana iby'iwacu uko bimeze. Tutazaseka igihe kitari ngombwa. Ni uko bigenda. So mukomeze mudukurikirane kuri AMTV Show. Ubu nyine twibanze cyane cyane, tugira live zicaho buri saa 1 za nijoro, ibiri live AM, n'abatumirwa bazi gusesengura, abasesengura, bafite amakuru yizewe, apana ibyo abanyamwuga. gufitirana. Yes, mujye mujya kuri live mutange commentaire, mwumvuge n'uko ibintu bimeze. Yeah, munaduhe n'akazi by the way kuri Two Stone ko gufotora ama live streaming mu makwe yanyu, mu birori ibyo ari byo byose, ama bride shower, ama baby shower, ibintu byose muduhereza akazi, tubafotora amafoto meza y'umwimerere. Yego. So rero abashaka studio yo twari gukoreramo tubakumbuye. turayifite. Mufite na studio yo gukoreramo ibiganiro, nzababwira ndiyo. Iyo studio tuzajya kuyikoreramo, niturangiza tuyibereke. So rero twe dukumbuye natwe kuganira, live zatubanye nyinshi, tuvuga ngo abantu bo kuri AM Reka twari tube tureka amakuru y'intambara gakeya, si tugaruka tuganire no kuriya uriya mukobwa yavuze wo kuri M&M Family TV ngo intambara ya mbere ikomeye ngo ni iri muri Congo, ngo iya kabiri ngo ni iy'ingo, none iyi ntambara nayo ga ni iyindi. Muze muza nayo tuyigwanira, kuriya nayo irakomeye, ntabwo yoroshe. Yeah. Noneho tugiye kuganira hejuru, hari ukuntu nyine umuntu ashakwa, yamara gushakwa akabona yarashitse. Nkabona yabirangije. Neza, akamashika kandi agashika mu buryo bwose, akamamera nk'uwafashe igihugu. Usibye ko no gufata igihugu uba ugomba kwiga n'ukuntu uzakomeza kugifata, uzakibamo ukimanaginga. Ariko wamara gushika, wamara koza amasahani n'amasafuriya, wabona urariye, ti nuko birarangiye. Imana ishimwe. Nuko ngenda. Icyo nasengeraga kirarangiye, mfa kuba mfite aderesi. Ibyo bintu rero nibyo tuje kuganira uyu munsi. Hari abagore bamara gushakwa, ni ukuri ugasa nkaho ahubwo ni uko nyine atari igishoboka, bakaba bavuga ngo uzitwara nabi muri ubwo buryo bwo kwiyakiriya bazahita bamusubizayo. Kandi uzi umuntu yakiriye ari hano gutya, ni ukwihera inshingano ataba yuzuza neza mu rugo rwe. Njyewe nuko wenda bari kuri kamera, bazacaye nk'umwanya abagore twiganire bitari aha nyine, tujye tuvuga ibintu nyabintu, twinjire muri deep. Ariko nta kuntu ni ukuri uku twese twariyakiriye pe. Ariko hano ho turaza twisubireho nyine twese muri rusange. Nk'iyo nibutse ikintu cyo kubabwira, nanjye mba ndi muri Muri iyo kawe. Kugira ngo twese Tuba twisubire. twibwira, tuba tubabwira, tunibwira. Hari ukuntu ugera mu rugo ukumva warashitse. Niba wari umuntu uhora wiyitaho, make-up ari ka make-up, agaparufe ari agaparufe, wagera mu rugo ati: "Ah, birarangiye, si umugabo nashakaga, sinamubonye." Ndita ya parufe se bigende. Umuntu yaza asigara akubona, agashaka isura akuzimo, akaza ashaka nko kukwitiranya rwose niwe cyangwa si we, kubera ukuntu waracupiye, wabaye nyabicece, wabaye nyangurube. Ubu nyine turi mu isi ya digital, ntabwo tukiri nk'abagore ba ruguru, ntibari bazi aho gym zikorerwa, ntibari bazi steps zo kuvuga ngo niba ndi umugore ngomba kunywa amazi aya masaha, ngomba kwitaho muri ubu buryo. Ibyo ntabyo bari bazi. Yagaza abyara, nyuma yo kubyara nuko isaha ahetse umwana, nta na Pampers bagiraga, bakoreshaga imirembe, ugasanga umwana yamunyariye. Nyine yabaga afite raison yo kuba ameze kuriya babaga bameze. Ariko hano turi mu mushasha, umugore urabyara, niba ubyaye. Nari ntangiye kukureba. Niba ubyaye, Asuti. Oya, urayifite. Niba ubyaye, kuriya mugenda mu ibarabara. Isutiye sinayenda. Oya. Byiza, ariko nanjye hari ku isuti ijya inanira rwose. Apana ngo byikora mwese, uri umukobwa kutakuraniraga. Njye yarananiraga. Wagazwe no nta Ni ukuri kw'Imana mu ijuru. Waragendaga mu muhanda ukazinga. Imbere y'Imana, uretse gusenga cyangwa ahandi hantu, ngerageza nzinga mu muhanda na wewe wese ko ntagiraga amabere manini. Sinagiraga amabere manini ku buryo twovuga ngo waba uvuga ngo se ngo ko amabere Hari nigeze guhura n'umukobwa, umugore, sorry, ntabwo ari umukobwa, umugore ubyibushye, afite ibiro 100, afite ibiro 120, arakuruta. Aranuka cyane. Ari yari afite isuku uwo mugore. Afite agatambaro ko guhanagura hano mu ntege. Aha mu ntege afite agatambaro, utwo two kwihanagura mu kwaha, afite utwo guhanagura hano gutya mu ijosi. Tugiye dutandukanye. Jesus. Naravuze ngo: "Mana we, Mana we, mbega queen w'umunyarwanda!" Ubu ngengano ku sinanagoye nuko twasa agatambaro kamwe, ariko reba ibintu byose yakoresheje kugira ngo agire isuku. Ngiye byahaga umutima igitambaro kimwe cyonyine. Kandi rero iyo umaze kwiyakiriya gutya ku mubiri, hari n'izindi nshingano zo mu rugo utuzuza neza, kuko nk'uko wumva ku mubiri ko washitse, habe no mu rugo hari igihe uzumva ko washitse. Ukumva gusasa si ngombwa, ukumva Ninda sasa aranyirukana. Azajya Oya, aho ngaho oya. Ehehe. Aho ho oya. Iki ash. Iki? Nari ndengereye. Oya, uvuga iki? Ariko nzongera kure we. Inshingano z'umugore mu rugo, sibyo? Ugasanga gusa uhora utanga ama excuse: narindi muri ibi, narindi muri ibi, narindi muri ibi. Umugabo akubwira kino ngo ndarusha, umugabo kino ngo ndarusha nyine, ugasanga uhora muri excuse zitagira 12. Inshingano z'ubwo ntizikureba pe. Wowe gusa uzi ko ari wowe wogeza amasahani, ugakoropa. Kandi abagore dushinzwe ibintu byinshi mu ngo, dushinzwe kurema ibihe byiza mu rugo rwacu, kuko nta mwanya uwo mugabo afite. Abagabo bagira akazi kenshi. Twe dukoresha yego amaboko, umubiri wacu n'ibitekerezo, ariko bo gukoresha ibitekerezo cyane. Ariko rero twebwe ibitekerezo byacu tuzakunze gutekereza iterambere ry'urugo kurusha umugabo. Cyane. Kubera ko umugabo we ashaka amafaranga ava, wowe tuvuge wenda wiriwe mu rugo. Rero nawe uba ugomba gutekereza kuri uwo muntu uri gushaka iterambere ry'urugo, ushaka ukuntu murema ibihe byiza n'ayo ma surprise, ukaba umugore uzuyazana. Nta mugabo woja muri ibyo we. Mani, hari abagabo bari romantique bagira. Nyine nibyo mvuga, hari abagabo barimo, ariko biri Sha, ko ari ubuzima umugore turimo, ama surprise koko ubwo yarenganyiriza umuntu. Cyane. Urugero, njye sindayimukorera bitewe nyine nkareba surprise ndi bushobora 5000, nakaguze nk'udufuka tubiri k'umuceri n'ak'ifu. Ntabwo surprise ari amafaranga. Niki? Ari niyo hari nk'abagore baba bafite abana benshi, mugasanga gusa wowe n'umugabo wawe mwaheze muri jwe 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 y'abana, jwe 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 y'abana, ntimugira n'umwanya muke wo kuganira. Kubera ko iyo abana basinziriye muhita mugwa agaciro mu muryango, kubera ko nyine nta mwanya mugira. Umugabo yirirwa mu kazi, umugore akirirwa mu kazi atahanye. Iyo umugabo atashe azajya akaja kuryama, umugore akagira gutya abana kugira ngo abana baryame, bigende. Ariko iyo nyine uri umugore utekerereza urugo rwawe, nk'umunsi umwe ugapanga abo bana bawe kare, ukaboza, ukabagaburira kare, abana bose bakaryama, umugabo akaza asanga uri smart, usa neza, n'icyo cyumba wenda niba mufite icyumba cyanyu, cyangwa wenda nuko muri Kenya wenda bidakunze kubaho, mufite icyumba cyanyu ukaba wagiteguye neza nyine biri spécial, bitameze nk'uko byari bisanzwe, akabona ko uwo munsi nyine hari akantu kadasanzwe kabaye, nkuko ati: "Rero umunsi tugiye kugana kuri ikintu runaka, iki n'iki n'iki." Kandi kuri iyo mwaganiriye neza zose zaba bigenda neza. Wamugaye mubona mwaganiriye kabiri. Mu kuzuzanya. Murakurikije. Nuko rero niyo gahunda, ni ukuvuga ngo tugomba kurema ibihe byiza mu miryango yacu, tugareka kwiyakiriya ngo twigire. Rega umugabo nawe aba akeneye kubona muri ya sura cya kindi yakunze, kuko hari igihe umugabo mubana n'ikintu yakunze atakikibona. Cyane cyane pe. Nkawe umugabo wawe yikundira mini, ariko uhora wambaye amakanzu y'ibitenge agera ku birenge. Meranaderi. Wahora na dera. Ni ibyo rero twari dushatse kuvuga. Ni ukuvuga ngo ni inama mbese twagira ngo tugirane twese, twige kwikomeza kwitaho. Even njyewe nuko nababwira ngo ntimwiyacire ngo mujye musanga mwabibanye bicece. Hari uwati uturuka hariya ndavuga ati: "Wowe ko ari kungana?" Njyewe nashatswe ndi munini, nakoze ubukwe mfite mu biro hafi 100, ndi munini. Nako si no gushaka gusa, kuva nkiri umwana nizi ndi munini. So niyo mpamvu yego nariyongereye, ariko. Niyo byaba byarakunaniye, ntibishoboka ko bo batabikora. Yewe, cyangwa se ngiye gushaka kuba byarananiye, ariko ariko wowe wenda wowe wabyara ubigerageje bikagenda ushobora neza. gukunda. So twige rero gukomeza kuba beza mu ngo zacu. Yeah, ariko twange mukabona gusaza. Abandi bagore batari abangaba bacu muza mubabona, uzi ko akavuga ngo afite imyaka afite, ukikanga, ukikanga neza, ugashiduka kubera ukuntu karismati, kubera ukuntu gasa. Abagore bacu kugira ngo bose barashaje mwikarisa, uhakubise amaso ukavuga ngo byose ni ibikecuru byicayemo. Cyane, kandi ari abana bato. Kandi ari abana bato, kubera ukuntu bari aho tu, wamefika mahali wameenda. Bora tu nimefika. Bora nimefika, nuko twe twimereye. So twikubita agashi, twiyiteho, turi abagore b'abasirimu bafite umuco, ariko abasirimu bafite isuku, bameze neza, eh? So Imana ibaho umugisha rero, mukomeze mukore subscribe kuri AMTV Show, no kuri M&M Family TV, no kuri The Beauty TV Show. Abakeneye amafoto meza, Two Stone arahari ku bwanyu kugira ngo abakorere ibirori neza. Imana ibahe umugisha rero, tuzagaruka ubutaha. Amen. Amen.